none uzakirira mwirinda nta mukobwa muto uje ubona muto muto w'inzobe uje ukunda kuzakurura muti hanga ndakwinginze va kuri iryo sinzi ndumva nyine ndirimba itari kugwa mu neza ujye aho ugiye gukora ndumva ariko gufata isazi ukayicisha ubuye wange nawe umenyeye mani gukora diri mu bintu by'ipanga ubwo rero ruswa wihishe nationally professional kali baskejo zabo kuntu bakora turacyari inyuma turi hasi nta nubwo ibyo dukora byagira ikintu bitugezaho turamuze tutigiye kubande nka piskwe mu gitondo urabyuka bakajya muri sport bava muri sport bagafata breakfast bamara gufata breakfast bakajya gusoma ibinyamakuru ari kuri internet areba ati ibintu bimeze gutya ibyabavuzeho ibyavuze kubandi uko nugomba gutushwa gutera imbere utari bango abo duhanganye bameze bate nese kumva ko nani kuzibya bishobora kubera iki utekereza ko ushobora kuba umuntu wa danje ushobora kuba international utari nta ugomba kuraza lebla kora yes ugura tv uko tuma no kuntu wakomeretse ngura rwanda Nick, Yes. Nk'ubu nyine tuba turi kurwana no kubaka izina ryawe narakubwiye ngo nta kintu ntazakora ku bwawe ariko ugereho ubicyamamare banugereho n'abarebere hasi cyane ese ntabwo uziko iyo ushaka nko kurira igiti urabanza ugafata agashami ka mbere wamara kugera gatereye ukabona ka kabiri ukakurira ku buryo ya mashami wajyagiye gufasha kurira ugenda uyareba uyasize hasi uri kumva Mama, please. Wait, please.
sasa rero ngiye kujya ncuranga amanota kuri piano noneho nawe uririmbamo amagambo yawe ariko wifashishije ya yandi yandi uri kuririmbamo noneho ugendere muri melody nange ndi bucurange melody ya dancehall uya mufatanyirize hamwe kugira ngo turi niba twabona ya indirimbo nyine byinetse sibyo ubwo bwo ryo bwawe usuko muri iki gihugu hari itegeko rihana abagabo bakorakora abagore abagore n'abakobwa sigenda gukora kuya ubwo bona mwana amarinya babandindinye hanyuma ni kukwigisha umuco bwawe kwekomereza igikombe mba bizabwira umugore uzashaka hanyuma neza umugore nzashaka umugore nyine kiko jo n'ubwo ubona dukina Tendi mkuru na mgana na hapa. Pite mjitu chua kuwa na kuhi ya pia. Kusamika liwa anga. Wanyime na kuhiro tuche. Telefone gusa turi kumwe hano rwose reka nze muguye erega yagize ibibazo bya telefone barayimwiba Papa wanyuze ko twashakanye mfite imyaka 21 afite 38 byatubujije kuba byara muri abana beza ariko icyiza wabivuze kera ibyo hari kera gataburyo kwarenganiye muri iyi si umugore yaraguhe mu kipe kwihangana ntabwo sugira ni ukurengana gusa ngo mbona ndahanga nirirwa noza ibyombo mfura imyenda yanyu nteka uriya amafaranga mu mpenga nanjye nabwibonera